Kanyungo umaze ukwezi ufunguwe waziraga iki byagenze bite? So hari umunyamakuru nigeze guhura nawe sibyo naramutangaje muvuga inshuro nyinshi ko ari Babu. Babu ni beshi hano singombwa ngo muvuge ngo akora hanaha ariko gukora muri The Choice ku isibo. So ko bitagenda kose menya ko ari Babu ariko sindi ngombwa kuvuga ngo ndakubwira ngo Babu ngo akora ku kinyamakuru sibyo gusa ahari hose nawe ko ibintu yakoze byarakagambane akagambana akanyuza kuri ngiyewe sinzi ibibazo yago afitanye n'abandi bantu basanzwe b'abanyamakuru. So nubwo ngo ngiyewe Babu bwakiye bwa arampamagara kuri telefone hashize ukwezi sibyo aribwo ibyo bintu byamenyekanye byanavuzwe sibyo. Hari ku munsi wo kwa mbere Babu arampamagara arambwira uti ngo bite kayusi ti ni byiza tamahoro ti ni amahoro kabisa ti sasa rero ndashaka ko ndashaka ko nihimura kwihimura abanyarwanda bakizi neza ni nko kwihorera abantu bazi kinyarwanda neza sibyo. Sinzi uwo Babu nimba hari ikibazo yari afitanye na Yago ariko yarambwiye ati nge mfite inkuru nateguye yanjye wumva ukuntu ari n'abagome nkuko utangaje ubivuga uti muri social media hari amashari hari inzangano hari akagambane kadasanzwe nyine ariko ngiye naje kubabwiza kuri nyuma yo gufungurwa kwanjye ntago nafunzwe mu bintu bikomeye cyane. Icyo gihe aguhamagara ngo ndashaka kwihimura byari bigamije iki bro dukure mu isi y'impimbano ariko okay nuvuga ngo ngiyewe byari bivuye ku mpamvu y'ibibazo abize abanyamakuru kishi na kishi bagiranye ibibazo sibyo ariko nimba uwo Babu yarampamagara ambwiye ati ngiyewe nakuranye na Yago so uwo munyamakuru bita Babu kuko abanyamakuru bitwa Babu ni beshi hano mu Rwanda uko byagenda kose nawe ahari hose azi ko yabikoze ibyo bintu akanagambanira Yago akungira nanjye akangambanira ahari hose yigize aho hose nabyumve. Noneho nibwo uwo munyamakuru yambwiye uti rero sasa kayusi wewe tukoze nk'umutinganyi ruharwa unabyemerera ari nacyo kibazo wanavukanye sibyo kandi nawe ukabita nagikunze sasa nagira ngo dukore inkuru igamije gusebya Yago igamije kumusenya mu bikorwa bye ne muri talenti ye arambye ati ndashaka ko Yago tumushyira hanze sibyo ati mu buhe buryo ati mu byiza ni mu bibi ndabanza ndamusobanuza arambye uti uko byagenda kose sina bibi sina byiza ashyira mu rujijo nyine ati wewe bisanzwe nko tuzaje dukorana nyine so ibintu biraho ngaho by'amaplanka na content biraho ngaho ndumukirinyo wa filime muri sinema nyarwanda nkisanga muri role zose cyangwa mu content creator muri buri kimwe ariko n'izo nzira nyine abimbwiyemo uri kumva neza ukuntu abanyamakuru ari abagome. Arambye ati Yago twarakuranye Yago twakoranye ibikorwa Yago twariganye Yago twarasangiye Yago twararanye Yago twarabanye Yago tupfa muri famiye imwe. Babu arambwira uti nuvuga ko Yago ari umutinganyi nawe buracaye abaye umutinganyi abanyarwanda bari mwiye neza muri social media abamukurikira ndetse n'abafana be baramuvaho bazi wanjye. Noneho arambwira ati dore inkuru ukuntu yanditse n'ukuntu iteye aha ngaha wewe uzavuge Yago ukuntu mwahuye mwarahuye muri cara turicara uko yayanditse ngo yaraye amajoro abiri yose ayandika true story ndayumva neza ariko nyuma y'akanya gatonya banzanira konyagi hariya ndabanza ndayisoma nitamo urabizi ko abantu mwatu twikundira akantu ko kunywa mbese antamo nyene akantu ko kunywa kugira ngo mbanze nshanganye ikigwinye no mu mutwe inzoga iparitse aho ngaho ndanywa nyene tu ako akanya gato twari tumaranye nawe ntago nabyumvishaga iyo to story nyene ukuntu yari iteye yarambwiye uti dore ijambo rya mbere ravuga uti Yago muraziranye ati Yego turaziranye Yago uvuge ko mwahuriye ahantu kuri KFTV mu mujyi ari kumwe n'umugore bite Dabiju yari umukunzi we akagusaba ko mwaryamana mugakundana ngo ukarekana na Dumba kuko bari bazi ko ngiye Dumba n'ubundi musanzu namukundaga namufanaga nta namukunda mu nzozi zina namubona ibi byo nabyitangaje ndabyemera kandi gukunda umuntu si cyaha. So noneho arambye ati none unavuge n'uburyo ki yavuye mu modokari akayiparika mukajyana muri korodoro ukamusambanya uri kubyumva yashyize muri risk ya danger yaragamije kusenya Yago nanjye yaragamije kusenya sinabimenya ariko kubera ko yamasiki iyo byabwenge kitwa inzoga nahaza icupa nari nogonoye bya danje ahita atangira kwestara kamera twicara hariya arambwira ati titre ya mbere uvuge ko Yago ari umutinganyi ahubwo abikora bwihishwa nawe ari umwe mu bagize agatsiko k'abatinganyi ahubwo abikora bwihishwa Rwanda muri Kigali noneho arambwira uti wewe uburyo mwahuye
nuburyo yagukunze n'ubyo yagusabye ko mwarekana na Dumba mugakundana mukanasambana ko mujya muryamana na Yago muhuje igitsina na bari umutinganye utubwire neza abadukurikiye bari gukurikirana ikintu kinyima kuri cyanjye barahite bumva ko Yago yihishe mu bantu urumva ahubwo asenya abatinganyi bagize akatsiko ari uburyo bwo kuba batabasha guhuza ngo nawo ngo babinoze birahita bimenyekana ko Yago nawo ari umutinganyi babishi baramwanga abandi nyamakuru bamwe bamwihe nabo urumva nka bya bindi nyene byasabirisi byo kubyasaba ibyo simbizi ariko mpamya ko uwo munyamakuru ikintu yakoze aho ngaho erere yakoze ya mbere yashize muri risque nuko uvuga ko najyamanye nabo nka musamye kandi tarije twaragikoze ariko dugikora nasinze ndifuri ntazi n'ibyo ndi kuvuga uri kumva iyo risque nagikoze icyo kiganiro umvuga ko yago twajyamanye namutinze ku karubanda kuri KFTV ariko manywa ni mugoroba hafi mu makasaha saa 12 saa moya nagikuriye he arambira ati twagikoreye igikondo kuri kafe Rwampara arakubwira ati arambira uti none ikindi kinongiyeho uhita uvuga ko yago urumva yegera ari nawe wakwikiye intandaro yo kugira ngo bikubabaze namusebye urumva iyo true story yanditse iyo titre yanditse yigirira nashaka kumvuga kuri yago kugira ngo bikunde musebye kuko nubundi mwiyo minsi birazwi ko ninge mutinganyo nabyemerera umva title ya mbere yariko umuzi ko ari umutinganyo ibindi byari biri kuri muri yo script so ibindi byari birimo nuko yari yambiye ati noneho yago uhita namubwira ngo yago wewe urabizi neza ko wanyitiye ubukibwanye na Dumba Dumba ari hanze yateganya kuza ngo dukorane ubukwe mu bigano by'iyo minsi abanyamakuru nagiye ntangaza ubwo rukundo nkundaga mu Dumba n'ubyo kinifuza guhura nawe ari nawe mwanzi wanje ukibiri inyuma kugira ngo abatukurikiye yo script ibindi bikabiri muri yo script so aranambira ngo uze kuvuga ko urikumva uze no kuvuga ko ibintu byawe biri mu script yanditse sibyo uze kuvuga ko noneho uze kuvuga ko akiri mu rukundo na Dabiju urikumva yajyaga aryamana ngo na Dabiju urikumva ngo akamutera bagakora imibonano ngo yarangiza ngo akamusurisha ibintu nk'ibyo urikumva ngo akamuneresha ngo kuburiri ngo mu buryo bwo kutamuha ubwisanzure urikumva amazirano ke urumvise abanyaririmo mwe ntuze arambira ngo tuwe ubivuga uko nabyanitse gutya nyene kwa kuni nyene ngo umuntu ngo namujyamye nayo ngo namuteye gutya urumva ngo ari inyarira cyangwa ngo ngo aranasura ngo araninera mana ni mubwo buryo tuzi byo umva ukuntu abanyamakuru bari no hanze nayo mpamvu beshi ujyuze umva bapfuye bagambanye abandi bakanafungwa kuko kwiye mpamvu sibyo inkuru yari kurangira ite turacyari kuri siko inkuru ukuntu yarangiye sibyo byarangiye mbyi uti noneho harano handitse ngo kuniha kwa kuni nyene utakira umugore wawe cyangwa utakira umugabo wawe uri kumva ukuntu yabyanditse nawe uze kubivuga noneho uburyo kiya ni hagango n'uburyo kiya takagango bivuge uri kumva ukuntu abanyamakuru ari abagome noneho nanjye kuko narabivuze ngo uburyo ki ngo yago ngo yari umuntu ngo ufite ngo amazi menshi ngo kurusha ngo babakobwa ngo babanyarwanda ngo babandi ngo bafite ngo amavangingo ntiwamenya sinzi uko bivugwa tuzi ibyo ariko njyewe ibyo ndi kukubwira ni nabyo nasobanuye ubugenza cyaha icyo gihe yabanje kubigusobanura kamera mutarayitera yabisonoga twicaye aho ngaho turi nukunga akantu rwose brushetti yanywaga iki nawe yanywaga byeri ariko rike ni imaze kuyinywa yahise azana turuburayize uburyo imenagura nayo nayo ndayivanga na rikeri uri kumva ngira ngo ari kunsengera nyine bucuti nk'umuvandimwe tu nk'umuvandimwe nyine nzi ko ari inshuti yanjye ariko nkumva mu mutwe wanjye ntabwo bikuzamo neza iyo true story ari kumpa ngo mvuge nsebya kuri yago ngo kubera ko ndi umutinganye ni musebya ngo ibya yago byose bihita birangira bihita bigaragarira hanze kandi byari muri bya bihe yawe ahifite ibibazo bari basimye basibye na chanoye chanoye bashatse kwimwiba ari no mu bihe biba ari kumwe na Dabiju ibyo ndi kukubwira my friend nuko nguko biri ariko ubwo yagukwishyuranga yari kukwishyuranga yanyishye ibihumbi 30 ntashye yanyishye umva ko ari ibintu yateguye ara wari yanangaburiye utubenzi yatwokishije turumva ko ibintu yateguye kamera rero murayiteye abarayiteye mba mbangiye aho ngaho ndinyuramwo ndavuga yagukutya na gutya twahuriye mu mugi gutya na gutya yarankunze nabyanze ko dukundana ngo yanyikiye ubukwe ndi kumwe na Dumba anangambanira ajya mu bintu byinshi nyene tu
tuba duteye kamera byose tuba tushize hanze mvuga ko najyamanye na yego namutinze ngo nuburyo kingo yanakiye ngo nuburyo kingo ansabye imbabazi ngo nuburyo kingo abaturanye ngo baje ngo batora ubusurira mana ubugizi ko nahise mbona ko entertainment is so busy urebye nabi wahasika ubuzima n'abantu bari baraho se bashungami uri gukora icyo kiganiro naso oya hari ba Kenya ahubwo bo baravuze ati eh ti bino bintu bibaho koko ti ibi bintu nibyo ahimbye nibyo bintu nibimurimo nibyabayeho basi se ibyo bintu kuko abifite gihamya ku buryo ibyo bintu byazabibazwa kuko abantu muri rusangi abakabyumva cyangwa na yagubwe ahari araza kubyakira ute ko yamaze kumva ko Satani Kayusi yaryamanye na yago abantu bakurikira yago abakunzi be abafana muri rusangi imiryango ye nibibona baragira gute nibyo nyine bavugaga abantu barangwaho tu si gusa nyene jewe byarangiye murakikose kamera ibaye off amaze kuri recording ako kanya sasa mumaze kuri recording umugambi mwawunogeje so uburyo cyo umugambi warangiye rero naratashe ariko nubwo musaya nimugoro inzoka zayizimo zigenda zishiramo ngena nandabagirana nyene ari bizunga kuko barambiye ati shakantu ry'ibisheke ushakantu rya boyiro kugira ngo byibuzugarure umubiri nyene tumve nyene umeze neza ugire kime tu sibyo koko ngenda mbikora gutyo ariko ziranga neza zanga kwishiramo sinzano nagende ubunyobwa ehwana mbita nduka inzoga zose nanyoye ndaziruka bya danje ha handi natakaga mu ndahakandya bya dadenfaxe ubu nuburozi byagenze bite kubera inzoga babu yampaye kugira ngo bikunde ampe nibyo bya bwenge nze kwibagirwa nanamukatiye abishyiramo ku ngufu nana sinze mitateka kuri kamera nubundi barabizi ko twebwe aba social media cyangwa aba star cyangwa muri rusangi abantu baba cinema baba bizi ko rimwe na rimwe anytime twashizemo akantu twirekura tukavuga buri kimwe cyose ariko kandi birabujijwe ntago byemewe umusozo w'icyo kiganiro niho nagira nkubyire umusozo w'icyo kiganiro naratashe urumva ko y'umuntu asinza akaruka rya inzoga zigabanuka so noneho nibwo nagize mu rugo ndatekereza ndyamye ikiganiro nakoze kiri seriye ndamuhamagara kuri telefone arambwiye ati bite kayosti ni byiza timani tibira bintu twa ikiganiro twakoze kimeze gute ko nagendeye kubyo wambwiye ko bizi bira bintu byagenze bite so narambwiye ati ikiganiro ngo ni sawa ngo ndaza kureba ngo mwamagambo mabi ngo nakubye nguvugemo kuko ngo wari wasomye n'akantu ngo waruri hejuru cyane ngo warufite energy kabisa ngo warufite vibe ku rwego rwo hejuru ngo hano mu Rwanda ngo wari umuntu wa mbere kabisa ngo bari bafite energy ngo hango sawa kabisa bukebwiye mu gitondo mbona akantu gatonya kari gucyaracyara ku nyambuga ngo yego naryamanye nawe naramugize gute ngo naragize gute ibintu nk'ibyo nyine kiturajya hanze akantu gatugusa yakase ndikanga ndavuga karabaye uri kumva abantu benshi batangira kumbwira ati ibiriya bintu wavuze uri seriye kandi ubugenzo cyabo tubuza kuvuga amagambo y'urukoze soni avugika mu bitsina kandi birahanwa mpaye mpita muhamagara ati koko byarawe babu kuraho icyo kiganiro mbabarira kuraho icyo kiganiro sibyo umbabarira utagishyiraho kuko umwe yakoresha telefone bari babiri undi akoresha kamera isanzwe kumbe uwo wakoresha telefone ni wowe washyize kuri kwa posti ndika kabolo abandi bahita batangira ugafata noneho batangira no kukesharinga n'abantu bose kabageraho na yagubwe arumirwa atangira nayo kompostinga tumvikana cyangwa ngo n'urukundo yagari kunyereka kumbe arimo gutangira tavuga ati harahiye koko man noneho umugenzi we arambye ati so ibyo nari nafashe ntari editinga ngiye kuba mbihagaritse ngiye kuba mbiretse bwira ahubwo wa wundi mwakoresheje kamera wa wundi babu mwari muri kumwe nawe ntagisohore tayari babu yamaze gusohora hanze kiratumbagiye kigira ku gasongero kirakumuriro dore abantu ewa inkuri musozi choice kijyaho yego kiratumbagiye cyaratumbagiye bya danje baravuga ati karabaye kino cyane cyo kirapfuye ni gute ushaka kuvuga umuntu ngo numutima mwaryamanye nta nibindi ufite bigaragara bihari uko se guze bya umuntu koko jewe naramuhamagaye namugira ati babu mfashe kuri icyo kintu washizeho sinamenye ko icyo kigano wankoresheje wakinkoresheje nasinze ikosa ni ryawe ntabwo ikosa ari ryanjye kandi nari nakuka kandi nari nakwangiye nubwo nta mukozi wanshyizemo ariko wowe amasikiyo bya bwinge nabuze ukuntu mwikuraho abikureho ko namaze guca ubwenge nyine so inzoga zanshyizemo nyine natuye ubwenge nyine so arabyanga nyine tu noneho mbura umuntu wabimfasha muri afasi nze kurega ari njye wabikoze nkora iki
Eh mani birangora birambabaza byatari ndavuga ati karabaye ubuse koko ko ugenzo cyabo tubuza kuvuga amagambo rukoza soni nibora mukabumfashe biragenda bite ndisobanura gute ndabizi ko ari ibinyoma kandi ntaga ari ibintu byiza pe nubwo ari ibintu ngiye nasaba imbabazi nkafungwa by'igihe gito babyita kunyuza akanyafu uretse ibyo gufungwa bana urumva cyatumbagiye birashyushye telefone zira yago yarampamagaye yarampamagaye yarambira ati ka yusi bite sitiri byiza ibintu wakoze uri seriye ko niba uri umutinganye watinganye n'abantu bawe mu byumvikanaho ninde wakubiye kugena ryamanye nawe ayo ma video n'ayo ma photo wabigaragaza yago nawe ati yago nange ubu byancanze pe nubwo cyaje nagikoze nagikoreshwe n'umwanzi wawe nagikoresheje n'umwanzi wawe kugendaho ngo mwiganye yewe ngo wanze no gufasha ngo gira ngo agusenye yayampa ibyo byabwenge ntagari ngiyewe none kuki utambwiye ngo bikureho naye mubyeye yabyanze ti mfasha uko byara ubwo mwumbyirire bamwita babu ti umwumbira bikuremo abikureho agikureho arabyanga nawe yago tinakazi kawe tibyo nibyo ntago mbyitayeho apfa kuba yafashijwe irya wemera ko ari byo wahimbye mani bukiye bwa mu gitondo urikumva nibwo nahamagawe na telefone ti hallo bite kayusi ti nibyiza ati ndi umunyamakuru ti waza tugakora ikiganiro mfite naka business cha kunyamamariza ariko ngo bambwiye uburyo kinguhenzemo sinabyumva urancha ngayese kunyamamariza no kunkora ikiganiro mitambya nti ikiganiro waza kuma senkani kukwamamariza urampa 300,000 eh ngo ko ari menshi ngo ya byose amwe ndaguhimba 300,000 mani nagiye nsanga wagiye he ukibwirwa ko ugiye guhabwa 300,000 sasa imyifungo kumbe tegura inote oya tubwire uwo munsi ayo masaha hari mu masaha ya mu gitondo ico gihe ndibwa ko nahamagawe na gasuku nawe ashaka ko dukorana ari ibintu nyine ashaka kumbazaho kubyekeranya nibyo ngibyo byo kuvuga kuri njye gukuri njye amenyera by'umuti by'ubutiganye ko ntaga bimuziho ndamukwepa ariko njye ahantu hari amafaranga menshi tuvuga tukasuku buri abusurira bwe bw'2020 ntago ndi bubwiteze ngiye gukira ubu tuvugana 2,300 ndavuga ati sha wumvuye mu mwanda pe ari nacyo umenye ni nayo menshi wari ugiye gukora ni nayo mafaranga menshi nayo mafaranga nayo ngiye guhura nayo mu buhanzi bwanjye urikumva cyangwa muri entertainment urikumva nari natanze amakuru ya danje nabo bari bawe ndi kubya hit nayo imeze neza hafi igice cya miliyoni man ico gihe nyine mpita mfata moto bifunze cyane banambwira ati ngo fata moto nta kibazo ati nugera ahantu kuri Quick Green Corner niba ari kuri Green Hotel murayiza beshi bakunze gukora ibiganiro beshi hano mu mujyi kuri Great Hotel ewana ngo banzuze byihuse ngo hari utuntu tutubye twateguye kunywa n'inkoko dusanga zishize ngo tubanze tunagute mukora uri vibe tente nta kibazo rikumva sinanatekereza ko wa muntu nawe yangenje gutyo kugira ngo afate yampa ibyo byabwenge angurira ndetse n'amanyama n'iki n'iki amembira inkuru ndayivuga ndavuga ati ngiye gukira kuri ayo mafaranga kasa ko ubwo ndamukatiye mpita nikomereza nyine njya hariya kuri hoteli kuri beach noneho mfata moto nagize mu mutari ubwo nugira ku mutari ngo uhite umuma tuvugane simbizi nimba abampamagaye simbazi kada sibyo nzi ko ngiye gufata amafaranga mpita mfatira agatera mpita njya kuri umutari ti ndaha uhu ngiye kumutuma amagare narahamagaye taro ti chef ti umuntu muza nese ti muzane ti twari ducaginze ngo kamera ngo twari ducaginze ngo batiri ya kamera ngo muzane ngo vuba vuba dutangiye nayo kunga tufite abatumirwa beshi ngo murampa 2,000 nari ndi hano kabeza ngo wagwase ngo cyatanu ngo yango ni 2,000 ngo ntacyo kibazo muzane vuba vuba mutafate ni wa mutu mutangenda kuri bro kigiriti nakomeje kuvugana no wa mukori iwe ari kwishura motari tugeze heti nahageza atahubwo se uri hehe tizenguruka inyuma kuri etage niho uri busange ti niho turi guhorera bro uzi ibintu byabaye nkimara kuhagera nafashwe n'abantu nazi urumva simbazi pe ariko uko byagenda kose na aba CID barabazi nabo ndetse n'abayobozi n'akazi nyene n'abayobozi kuko byari kosa byanjye hano ubwo gusa narabarwanisha yagira tubwira ibana yagira motari yarishiwe se motari kwishuka kandi nkubwira ngo ngiye numvise umuntu anuruka inyuma yamfashe ijyankwe duya hano umuntu uzi yagafashe inyuma nyindukiye inyuma gusa mbona amanyenyeri ndavuga ari karabaye mani ndanarwana
imodoka iparitse hariya ya Vigo. Eh, imodoka iparitse hariya ya Vigo. Ufashe kuvuga uti ariko uyu mukarita azu. Eh, nahindukiye inyuma nanje ndwana bya danje. Ari umukarate kandi sinabona. Urabizi nanje sinoroshe. Ehe. Navuyemo mbona bagenzi be buguruye imodoka ari papa bamwe baraza. Urikumva? Numva ngumi za nawe se nawe yari yarize se ku buryo yakinga sinakubwira ngo nge yari yarize ariko ngewe nakora abantu bankoraniyeho bari abantu bageze ku munani uri kumva uko bitagenda kose nge bampaye mukuru ngo barabayobozi abasiyidi babarimbe nakubitiwaho ngaramye bankubita ingumi nyinshi bankubita imigeri nyinshi ndabwira ngo ngewe umwe yafashe aha undafata undafata umwe nawe twafatanye ukumva ariko umwe arambira umwe mu basekirite barindagiye hoteli ati abo nabayobozi ati ahubwo tuzumenye ikintu bagufatiye ariko bandije amaraso ari kuva urumva wamaze kugera hasi mu mazuru wantu hose urumva ngurira imodoka ari ku ngufu bankubita ipingu byihuse ndi hasi bankushinze ivi hano mu gatuzi urumva sigaye mumeke sigane bro sibyo man nuri imodoka ari igisho rimwe ritari kureba kubera ingumi bankubise hano kujisho urikumva ndi kurebesha rimwe rimwe ibyezi ndi kurebeza yezi higera mu modoka n'ubundi ndakomeza ndakubitwa ndakubitwa byatanje bro bajye bamenya ko imihanda itoroshe sibyo ariko nyuma y'ibintu byambayeho ntacyo bakubwiraga se mu modoka bakujya rakada bambwira iki se babimbiye twageze hehe mu bugenzi cy'amubuyobozi uwo munsi wagiye mu bugenza cyaza uwo munsi ngende mbyita cyaza wenda ni muri kuri libri kuri station kuvaho kuri station nyina muri hano nyine babarizwa ibyaha aho baherwa ibihano niko nabyita so nyigira abanjanye hano muri reception bicara azana ya video ndi kuvuga ya magambo y'ukoza so n'ibitsina arambwira uti musore hari ibintu twanze kuva kera uyu mugabo washize hanze uvuga ko waryamanye ndawe bino bintu bifitiye gihamya toya ati ntajyamye mbifitiye bino bintu by'ubutinganyi bwawe ntago tugufatiye nuko tuguhaniye kubera ubutinganyi bwawe ni uburenganzira bwawe wenda niko wavutse ariko turashaka twebwe kuguhanira ano magambo ariko tuzasobanurira y'ibitsina uvuga ko waryamanye ndawe wamusambanije kandi kizira twarabyanze nabari abakinzi bawe bavuga amagambo ariko tuzasoni twita ngo ni indaya twariye babujije wewe ikintu twagukubitiye nuko waturwanishe iyo tukubwiye ati ngwino tujyaha kuko turi nanjye sinari mbizi ko muri abayobozi niko nababwiye nirwanyeho nk'umuntu utewe okay tibyo biroroshe ti uyu si wewe ti ni ngiye wamye muri telefone bino bintu wavuze yago uramukizwa n'iki ko yishinganishije nta kindi kintu ngiyewe narenzaho ti gusa muri umwanya nisobanure dinemera ku bine bintu n'ingi wabikoze nemera ku bine bintu nanabivuze ariko mu mwanya nisobanuye nibwo nabasobanuye true story ko yagenze kwa kuri nabikubyiye ubuje nahuye n'umunyamakuru amimbira amagambo ndi buvuge yateguye ngo turi gutwika ngo arimo gushaka kubona views kuri yago ngo arashika ngo asinye yago ubuje kibabanye gutyo na gutya bashize muri analyse nabo baze gusanga koko muri social media yo ibyo bintu bumva koko ubuje bambonye ko wambaye ngo nakajipo ngo na plan turi umugore n'amaruje niki konza ni byateguwe tukaba tukubonye wambaye ikabutura rishati nibyo bintu byabatunguye kuko bari bazi neza ko n'umundi ndi bugende kwakundi uri kumva mani je mbitekereje nanjye ndiseka nanjye ubwanjye so nuko rero ndabasobanurira barabyumva koko bumva koko narenganye ariko bambwira ko nanjye uruhande rumwe mbifitemo uruhare kuko umuntu muzima ufite wemera ibintu nk'ibi je nabye ati banyakubaho abayobozi iyo nza kuba ndi muzima ntabwo bino bintu ngenari kubivuga nari kubivuga se nshingiye kuki nari kandi bizi neza ko mwabitubujije dore ko na yago yago turaziranye yago turaziranye sibyo tekeze ko niyo mpamvu uwo munyamakuru ajya kumbwira ngo uvuge bino bintu nahise mwibagirwa kubera inzoga nyinshi nanyweye nta nubwo nabyibutse mu gitondo ko yago ari inshuti yanjye ari umu big energy naranamuhamagaye bukeye bwaho afata telefone ahubwo kubera ikibazo afitanye n'abanzi be ntibagira ikintu na kimwe babikoraho so hagati aho ngaho rero nabisabiye imbabazi nubwo bamfunze barambwiye ati okay ubwo bisabiye imbabazi turagusabwa kubivugurura ukora ikiganiro musaba imbabazi ubusaba imbabazi n'ubugenzacyaha muri rusange n'abafana bakurikira yago cyangwa wenda n'uburyo asanzwe nawe bitangaza ko afite abanzi bamugendaho
wikure hii cha birangiri. Tukwebwe tulakua balida, aliko na yago nawe, tulamanza tukusemi mbazi. Nesu wajikora kandu funzu? Hei, najikore yao. Ujikore, ninduwa chikukore isha? Hei, wala hama gaye babu, aza kuza, ala aza. Yongera nawe nawe baramufunze kuko nawe ntago byari byoroshye baramuhamagaye. Eh nawe baramuhamagaye. Uwo munsi wakoze ikigano nawe yarahamagaye. Nawe yarahamagaye baramushakisha araza. Ariko nawe yabanje kubananira. Bajya kumwitorera mu rugo nawe araza nawe tugishene tuyikumwe. Nubundi bagiye kumutora. Eh bagiye kumutora. Gusa nawe yajiye micyaha avuga kuti narabikoze. Ariko ndabisaba imbabazi kuko. Nicyaje si amazi imisa afunzwe ngo yarwanye. Nawe se ntubyumva wewe nawe urabyumva icyo gihe aha ariko byagenda kose n'iyo misa. Kandi twari tuzi ko yazize ngo gukubita umuntu mu kabari. Reka ababeshe. Ni kwa kunyene abantu babeshera abandi. Sibyo. Ariko se muri kurebanaho kuririmba. Uwahimbye inkuru n'uwavuze inkuru mwembi muhari. Twese ariko ufite ikosa rinini cyane baje gusanga ari umunyamakuru. Kubera ko we andusha n'ubwengara nakuze kundusha kandi kindi afite n'uburemere bw'ibintu yanyoye nkuko wanyoye urumva ko yari yanyiteguye so hagati aho ngaho nibwo ubugenza cyaha bwambiye uti ugende ugira inama n'abandi ko ari ibintu bihanwa n'amategeko yakoze ikiganiro mbere yuko babafungana none icyo kiganiro gikozwe cyararekuwe cyangwa cyarekuwe cyahise kirekurwa ku kanya yakirekuriya kugira ngo abantu babone yuko twabeshe ari n'inkuru y'ibihimbano ari uburyo bwo kugamije gusebya umuntu icyo gihe cyasohotse kuyihe cyane so cyasohotse kuri cyano yitwa ngo icyo gihe hari icyo gihe hari the choice ego ya Phil Peter imaze iminsi itagihari cyasohotse kuyihe iyo cyano cyasohotseho sina ntago nyibuka pe ariko cyakorewaho kirasohoka kirasohoka Yes ntago mbyibuka ariko hagati aho ngaho ngiyewe bahita babacumbikira nyine kugira ngo mwitekereze twitekerezeho ariko icyo gihe ntabwo mbere yuko babafunga uko mwari muri kumwe yakubwiraga ati we mwana w'imbwa kanyusi dore ukoze amahano kuki ushyize ukura hagaragara so ntago yabigizeho ikibazo kuko nawe yarabizi neza ko turi muri risk nawe so nuko byagenda kose so natwe ubwacu twarigayaga kuko nawe ubwe mpamya ko we yabipanze ntago yarahangayitse nkanje ariko ngiye ni ngiye warubabaye cyane kumurusha gusa yarambwiye uti mani ti bintu twakoze dushaka gutwika dushaka no gusenya yago biradukoraho tujye inama yo gusaba imbabazi nyene tu ariko uko yagiriye imbabazi nuko nanjye nagiriye imbabazi batandukanye ngiye ni ngiye bagiriye imbabazi ijana ku ijana kuko nayo yagubwe nawe yaje arasabira imbabazi ati nimureke uwo mwana yashutswe nawe si we ubwo birumvikana n'ubwo ntiyaguhaje kugusabira imbabazi ahubwo nagize ngo nawe yamfungishije Nega ko ntaga ari we rwose ahubwo so naba nibabanzi nyene nibabanzi babosha umuntu bagati yago ntibirangiraho ngaho sibyo kuko yago ntago yafata umuntu nkanje uri gushaka ubuzima nihiringa ku mihanda sibyo ufite n'iterambere future nziza kandi ndumwe mu bantu banamufana banamwemera nta kintu kimwe turapfa ngo ahite apfunisha umuntu akagenda ahubwo natunguye n'ukuntu yaje kudusabira imbabazi niwe waje kubafungura cyane cyane ngiyewe kuko yamaze kumenya ko hari umuntu biri inyuma ari nayo wateje ikibazo bahise bumva yuko ndengana ariko bahita bamaho ni ngiye kuzo yatujye kutazongera kugira undi munyamakuru umpimbira ibintu bibi by'urukoza soni tutabanje kugisha inama ngo tubitekerezeho ko ari byiza amabanga y'akazi hanze birumvikana ariko guhera icyo gihe barambiye ati ugende ugiye inama na bakinzi bawe bakora muri buno buryo nimba uri umutindi ugiye utinga inama mubyumvikanaho kandi nabwo nidufata amafoto yanyu mwagaragaje nashyize hanze tuzaba hano babu se mwafunguriye umunsi umwe se twafunguriye umunsi umwe musohokamo rero yarambeshe ngo arantegera nicyo nibuka ngo ningera mu rugo yahamagaye umugore we ngo nyohereza ngo amafaranga ngo 500 ngo dutege ngo ndi kumwe na kayusi mani yari yamwoherereje ariko mu gusohoka arambye ati yafashe moto ye tugeze ku muhanda ati wewe nawe uyifate mudiringe urahita uba muganda ndahita mwohereza ati sinshaka gutinda hano hantu batansubizamo ngo gereza iraryana ngo ni mbi mani naramuhamagaye yanga gufata telefone ndanamwandikira arambwira ngo toka ngo bintu ngo munkoreye ngo ndabibonye ngo mwe ngo mumfunge shango narabyaye ngo n'umwana w'uruhinja ngo abura amata ngo mu rugo bibi bibazo ngo imihami yawe ngwife nese ngo ninjye babigize mu ruhare ni niyo mpamvu umugore ntakira umusore sha gihe yambwiye gutyo wenda wasanga ibandi binyese burakurundi ruhande ntiwamenye nese nari mufungiye ahantu hamwe turya ibigori
murebana mute turebana ahubwo uvuga ngo uburiri burebana cyababaje nuko bajyaga bampunga bakambiye ati mani nguri ya mutinga yaradutinga ndababwira ati bro mutuze mani abari barimo eh ti mutuze ngewe ntago nago nigurisha kandi kindi ntago ntingana ku karubanda ngira bo nishimira kare nange nkabo ngira abanyishimira ngari mufungiye hehe iyo ana ni Kristo asiye ananya rugenge mu muje mu mugi nyarugenge haraye bitanda bibamo no nta bitanda bibamo ni hasi nyene twatuma turase ni mwicare rimwe muri imbere ngo muganire kubyo mwakoze dimwe na imwe twabiganira ngo cyane ko mwese yihugiye hababaye ariko nyina kabifu ni kabona mukiye icyo gihe ntago tongera kuvugana abafungiyemo se ntibabakubita inkonje atababaginga tababatinganye ngo baratingana sibyo ngo abangaba ngo nabaswezi ngo barare hirya ngo bararye nyuma ngo mubahe ibigori ngo babirye nyuma twabuze na petit tugahekenye tukaduha n'ibigori birimo n'imisenyi rimwe na rimwe tukarara hasi ku isi batukacimba vuza tugara n'ibibazo mani gusa nyene narabitangaje misabira imbabazi birarangira nyene gutyo tu none se ubona iriya story yarigamije iki yarigamije gusenya yago so kwa kumwandarika kuko mpamya ko nuwabikoze nabwo ntago byamuvuyemo amahoro kandi kindi ko byagenda kose yarigamije kumusinya kuko mpamya ko babu na yago bafitanye ibibazo muri entertainment urabizi abantu basa nkaho benda ku kungana mu kuntu nese babu na yago bangana ukuntu so nyene mu myaka barakoranye ibikorwa bimwe na bimwe umwe agatera imbere undi agasigara hasi urumva ko iyo nawo ntandaro ni nawo ntandaro nge nabitangaje ndabivuga nabivuze uko biri sibyo hagatongo byaje kurangira yagatubabariye ngo muri uru ruganda rero harimo amashyamba harimo amashari harimo yanaganisha ku rupfu ego harimo amashari harimo urupfu harimo kagambane urikumva harimo inzangano zidasanzwe sibyo ariko nkanjye nk'umuntu urinzwe n'Imana ndatuje cyane ntacyo ni mutima wanyu shinja yagwe yagaragaje kenshi ko afite abanzi ndetse ko muri iri industry abantu bashobora kugirana nabi ntitubyemere ego ibyo birashoboka cyane kandi biranari biranazwi cyane ko twatanze urugero kuri Doni Mbogo watuvuyemo kandi yari umwana mwiza ngira ngo mwese mwayebonye kuko ntago nese hari indwara cyangwa icyo indwara yari murimo ngo y'igifu barayitangaje ariko iyo ndwara ngo yari isanzwe murimo ariko bitari ibintu biri garave ngo yaravuye yaranakize ariko ngo baramupinye basangana ibintu bamuhaye yariye azize nyine ishari ni ishari ko ntawe batingaga kimwe uko byagenda kose mani umuntu ntagakwanga kubera ko urukumva umuntu ntagakwanga kubera yuko ngo urenze umuntu ashobora nguye mukira kubera kukubona gusa byonyine akakubona kuri screen kuri ekran kuri video akabona nyine kurenze tu sibyo agahita kwishyiramo ati kiriya kintu ntago cyaniranye imbere none se niba baramubyi bagasanga ni ibirozi yari iri mu nda bakita kuri muri rusa byarangije byo kumukonoza byarangije kumuvidura byamusoje byatwitamara byahise sumva ataruburozi nyine yariye urumva se uwamuhaye uburozi nta kintu yaragamije ngira ko ntakintu yaragamije n'uzi cyaka kumira ko umuntu waye mu kiyedori mbogo atazwi si muri social media nyine si byakozwe muri social media harahandi hantu yaruguyewe harahandi hantu bamwe gusa wabikoze wese n'ese kuki we wemeye gushyira kuri ibanga ry'akazi hanze bwari uburyo bwo kugira ngo nge bandenganure bwari uburyo bwo kugira ngo nge nduhuke ko nari ndemerewe nari mfite ikimwaro nari mfite igisebo yewe nari mfite guhangayika bwari uburyo bwo kugira ngo nababikora batazabikora ngo babisubire cyangwa ngo babitinyuke babe babitekereze kubera ko bwari uburyo bwo kubaburira timusigeho nk'uko abyaranwe mureke timureke ubuyobozi bwacu dore buduha ubwisanzure mu bikorwa kandi rimwe na rimwe buranadukunda kandi ubuyobozi bwanga icyaha ntago bwanga ubunyabyaha sibyo ahubwo baba bagira ngo bakumire ibyaha hari n'abagiye bavuga ngo ibi twabonye byasabe byagiye bitrendinga ngo nabwo wasanga ari agateguro so nange si nyamishidikanya uko byagenda kose njya nirinda kujya mu bintu by'amatiku cyane kujya nabigenderamwo ariko njye ndiwondiwe nzatingana na bagenzi banjye dukundanye so ntawe nzabishyiraho nanone mbishyikiriza ko sina byiza nange ubwanye nifuza kubivamo nabuze uko nabigenza duhana amahoro mu bwo buryo ubanye ute na babu kuva wava ku ishuri iyo ngiyo uko byagenda kose kubera ko njyewe ari ibintu nashyize hanze nkabigaragaza nkabinyuza ku nkoranyambuga ntacyo yankuraho twabaye abanzi kuko arabizi neza ku cyambaho cyose nawe yabigenderamo ni nawo mpamvu rero atakurirwa bitekerezaho ngo nyubyange ngo duhure cyangwa ngo atekereze kungira nabi aracyaguhamagara guhera icyo gihe vuga ngo sibyo ntago twongeye guhura yajyaga ntangira n'ibiraka n'akazi sibyo dore ko mbarizwa muri sinema nyarwanda inshuro nyinshi ntakira kongera kumpamagarira yewe
twabaye abanze muri make twabaye abanze urumva namushize hanze yeye rambiye ngo nzamubikira kabanga nge ntago ni kwemera ku buzima bwanje buhangirikira ngo ndemubikira ibanga eh ko amagari yaterewe hejuru ubwese asamaye yago mubanye mute yago yangiritse ko nta mutima mubi yewe yanambiye ko rimwe na rimwe sometime tuzahura umunsi umwe twongeye tuganireho twifatira gakawa twinywere twifatira gacayi n'agafanta tuganire kuko gasuku yashatse kunyana kwa yago nane kumusembabazi live face to face kuko sindamusembabazi kuko ngiyewe nzatuza neza igena kwijana kuko yago nihuriye nawe musembabazi turebana gutya nibwo nzemera ko byarangiye kuko twaramusebeje ku rwego rwo hejuru ariko se man ibi bintu umuntu yicaye koreya kantu mu buryo bworoheje yego kuvuga ibintu bitambuka kuri social media ni ibintu byo kwitondera ibintu byo kwitondera cyane ibintu cyo kwitondera cyane kubera ko hari benshi babikira mikino hari benshi babikira mikino ni benshi babijyamo batabizi bakanahimba nka bamwe bita abapfumu nka bambe bita abisikuru nyine babavuzi gakondo baba ni nyine biyita abasenzi ngo n'abaprofeti ngo basengera abantu ngo babaha amafaranga barakira baba ni ngo babuze imbyaro ngo indwara zidasanzwe iriya risike riba yigufatiramo n'ukuri ko Imana ntabwo bazakubabarira wabikwemereye isomo isomo nabikuyemwo n'uko ngomba kwirinda kugira n'uko ngomba kwirinda gukora inkuru z'ibihimbano ahubwo nkavuga nje ubwanjye ibindimwo bindiho nkanirinda no kuvugura umuntu nabi nkirinda no kuba nahura n'umuntu uri seki binyene umeze nk'uwo munyamakuru nahuye nawe kuko njyewe ntawe isomo ry'uko kumba kuvuga ibintu byanjye natekereje bifitiye inyungu kandi nkashyira n'ibikorwa byanjye imbere abagikora amapranka agamije ikibi ubutumwa so ubutumwa nabo nakomeje kubatangariza nababwirana n'isaha nkomeje kubibabwiraho abakora ibyo bintu by'amapranka babesha baswaye ikaba isikoroka so bari wated bari wated babyitegure ko anytime isaha ku isaha nabo babihanirwa kuko ngiye ubu ngubu ntago nabyongera ntago nabyongera gufata umuntu ngo musigicasha cyangwa ngo muharabike reka